kunatakaje byo 40 harya byo utubye 43 oya 40 40 mu gihe kingana iki hari mu gihe cy'amezi 5 agutya 6 umuntu mu mezi 2 3 avuyeho ibiro 22 ubwo se urumva bya bintu bidashoboka cyangwa ikintu ukoresha gituma ufite po nziza gutyo ko gushaka gusa ngo po inyerere ushaka gukoresha nk'urunyanya ushyizemo agasukari kuno fata timerike ugafata ikiko cy'ubuki ugafata ushobora gufata yogati waba utayifite ugakoresha inshyushyu hanyuma ugashyiramo kavanga ugakamuriramo n'indimu urabikora rwose bari nk'ikivuguto cyiza cyane ugakora kamaske kawe neza rwose hagati minota 15 cyangwa 20 ugafata ka gaswime keza ugahanagura apana gukaraba ugahanagura ukabireka ikuraho inkovu rero rose ko kamaske ku muntu ufite n'imenganyari n'ukuri rayigabanya n'ukuri ushobora kuyinywa mu mata cyangwa se mu mazi ayo mazi yishyizemo iyo timerike yifu unashyiramo n'indimu yari mu mata ushyira mu mata gusa nagushyiramo indimu none ugasanga ari n'ukuntu tujya gukaraba ugakaraba nyine ujyana gutya nyine isuru ntago urimo kwifatira foromi rimwe urazana imbere ukongera ukajyana inyuma mbese umubiri imbere undi inyuma none ugasanga ibyo byiza cyane kuri mwese budukurikiye mwese mukurikiye Host TV show ikaze cyane mu biganiro byacu bya buri munsi njye nitwa Rose Nishimwe ndi kumwe n'umuntu tubafashe umutumirwa ndi kumwe n'umutumirwa ndi kumwe na Flora amaze kuba umusangwa hano muri uru rugo cyane rwose ubu ngewe ndi umusangwa twari dutangiye mvugana uyu munsi ngiye gushimuta kwa Rose TV show mashimute mvuge ntitubahaye ikaze kuri Rose TV show iyobowe na aka kanya uyitijeho aka kanya ariko mwenyewe arahari none mwenyewe abatera kada tutazanciye umutamari sha mwenyewe arahari nta kumushimuta ntago nabikora ariko ariko umuntu ukubonye bwa mbere wabubwira umuntu mbonye bwa mbere ariko rero abantu benshi bahora ari n'abashyashya ubu abantu bamaze kwiyongera kuva cya gihe narabibonye ni benshi cyane kandi ariho baba bataranabonye nimba naranahanyuze abahabonye nibo bake cyane rero umuntu mbonye bwa mbere amazina ni Businge Flora ndi umumama ndubatse mfite umugabo n'abana 4 urumva rero ko hano mbese iyo nkomanze ndakingurirwa ndi umwana mu rugo namwe ubwo ngubwo mukomeze munyingurire abashyashya n'abasangwa mukomeze mume karibu ni ukuri abasangwa n'abashyashya muhereze Flora karibu kandi ndabizi neza ko hari ibintu byinshi cyane byiza bakwigiyeho Flora wambaye neza hagataho uranasa neza merci kabisa ariko nta n'umunsi n'umwe naza hano ngira ngo niyo abandi batabimbwira Rose buri gihe ambwira ko nsa neza buri gihe ambwira ko nsa neza cyane rwose kandi ariko iryo jambo ni na ryiza sibyo hari ukuntu hari umuntu hari igihe byuka mu gitondo wumva aricyo kintu ukeneye kumva cyane rwose cyangwa wamara nko kwambara ugahita wumva ukeneye ko hari umuntu ubikubwira noneho muri iyi minsi ho narimaze ndeba koko nanjye nsa nabi ukuntu ndeba nsa nabi ukuntu ndeba nshagaraye ndeba ntananutse ukuntu ndeba ibiro hari havuyeho ibiro bingahe bitatu ko byanesheje umutwe kubigaruraho byanesheje umutwe nkabigaruraho noneho urabizi ko iyo ukuntu watayeho nk'ibiro utabishaka ureba ukuntu usa nabi ukareba ubugufwa hano bwashinyitse ukareba ubutama bufite ukuntu bwahombanye ukareba mbese nagusa neza nareba agasa nabi muri ino minsi ariko ubwo umbwiye ngo numvaga ikintu cya mbere uri bumbwiye ngo Flora ngo noneho wabaye iki ko wananutse ariko ubwo umbwiye ko nsa neza kuki ntabyo ndi kubona ntago mbizi none se wabaye iki ntago mbizi ariko ikiza ubwo utabibonye ndasa neza kuki ntabwo ngiye urasa neza po sibyo wowe muri kubibona ndani kereka niba atarimo kubabereka ndani ntabwo arimo kubireba nagarutse urumva rwose ngiye ndi kubona urasa neza kandi n'abandi bantu badukurikiye muze kuza kubibwira Flora murandasa neza mubimbwire muri ino minsi ndabonaga hari ukuntu byivangavanga witereye icyizere nitareye icyizere ariko bakingaruyemo barongeye barakindemye burya reka mbabwire tutaranijenda no mu kiganiro abantu
tuzaje twiga kubwira abantu amagambo meza amagambo se atugaruramo agaruramo umuntu icyanga cy'ubuzima no kuryoherwa no kongera kuryoherwa n'ubuzima cyane rwose kuko arije kibaho kinini cyane abantu benshi babitekerezaho wumva wababaye wumva witereye kizere cy'ubuzima donc ikintu cyonyine ukeneye kuruta ibindi bintu ari amagambo meza ava ku bandi cyane rwose rero turayafite muri twebwe muri gatyo cyavuga aye ihumure yo rwose kwa Rose murabizi nini ibintu bye rwose kwa Rose ni ibintu bye ihumure ryo ngomba kuribona ndi hano ari kandi arumeze neza Rose kandi nange meze kandi nari nkukumbuye hari gihe ngushotora ni inze kugira ngo byonyine nze hano nongere murebe ariko ari ukumukumbura ariko nahagera nka profitiraho kumukumbura nkabona gusuhuza n'abavandimwe bandi b'umuryango mugari wo kuri Rose TV show cyane rwose ubushize twatuma tuganira ku biro twaganiraga ku biro ukuntu ibiro byatakaye mvuga ukuntu byatakaye ukuntu watakaje ibiro mirongo inga harya byo utuga mirongo inga mirongo itatu oya mirongo ine mirongo ine mu gihe kingana iki hari mu gihe cy'amezi atanu agutya atandatu yego abantu bamwe bati ntibishoboka abandi bati birashoboka mbese nabonye impaka zabaye nyinshi ziba nyinshi barabihakana ariko bamwe ku bantu bavuye hano bamaze kubona ko ibyo navugaga ari byo kuko cyane aba wenda ndibwira n'umubare munini wavuye hano ndibwira yuko urimo kudukurikira urahari uraza gutanga ubuhamya uvuge ngo bya bintu nibyo birashoboka niba umuntu mu mezi abiri atatu avuyeho ibiro 22 ubwo se urumva bya bintu bidashoboka kandi barimo ari benshi hari uvuga ati mu cyumweru nataye 8 hari uvuga nataye 10 birahari rwose ibihamya birahari byinshi bifatika hari igihe wenda ushaka kubivuga wowe ku giti cyawe kuko na wundi birabaho bakumva wa muntu arabeshya ntago arimo kuvuga ukuri ariko iyo wa wundi yinjiyemo agatangira gukora cya gikorwa uwo niwe muhamya w'ukuri w'ibyo wavugaga rero abantu bavuye hano kwa Rose bakaza kuri Flora 250 ndifuza ko nibura muhamiriza kwa Rose TV show n'abandi badukuri urikiye bumva ko bya bintu bishoboka birekure bisanzure nabo biyakire nkuko bashaka kwiyakira sibyo n'ukuri icyo kintu uvuze nicyo abantu icyo kintu koko kimaze kubaho nimbaze kubaho cyane rwose batubabarire iki kiganiro nimukibona muze kuza kubyandika kugira ngo n'undi muntu ataza kuza gucikanwa avuga yuko wenda ibyo bintu bidashoboka kuko ari umuntu ushaka kugerageza cyane oya ahubwo nabanje kugira ngo wenda abantu bavuye hano bananyandikiye wenda ku nomero yanjye wenda nkabashya no muri ya groupe navugaga nkajya ngo abo ngabo wenda nibo barimo gukora regime ahubwo naje gutungurwa cyane hariho abantu basharinga link yanjye ari abagabo bayiha abadamu oya noneho umupapa umwe ni wamamagaye arambwira ati umva sinakumvisha uburyo maze kwiyakira maze kumva ko nanjye ni umugati ntago nari nsigaye njya mu bukwe ku izina ry'Imana umupapa ari ubinyibwirira ahubwo nanjye byaranunguye ahubwo numva bimaye indi courage ndavuga ni uko bya bintu bishoboka nari nzi ngo umumama abadamu abakobwa ni twebwe tubyibuha ugasanga dufite kuntu mbese twigizemo kompleksi zo kwiyakira ukuntu akaba ari natwe dushishikara nyine dushaka kugira ngo tujye ku marejime nyine tujye kuri tayi nyine bisanzwe ariko nsanga n'uburyo nubwo bariya abapapa baba babyibushye ni ukuri nabyo si uko baba babyishimiye nabo hari ukuntu baba babangamiwe sinari nyitaha ubukwe imyenda nari nsigaye njya gutaha ubukwe nkabura umwenda ndi buhitemo kwambara noneho umumama umwambwe ati uwo mupapa ni we washerinze linki namubonye mbona uburyo yataye ibiro mbona uburyo asigaye anganamo mubaza ikintu yakoresheje asharinga linki yawe ati rero nanjye fasha uwo munambwe atuzi nanjye ko maze guta ibiro 10 ati ngendeye ku bintu yambwiye yakoze nyine agendeye ku byo wavuze ndavuga ni urankurikirana gusa uramamagaye warabikoze numva bya bintu ababikora ni benshi nubwo batavuga ariko barahari ni benshi rero reka wenda mbivuge hano no kuri Rose ni ukuri felicitation ku bantu bose babikoze batanyandikiye bakoze subscribe bucece bakabikora bucece ariko nyuma bakamamagara bakama igisubizo cy'ibyavuyemo rero navuze ni nubwo hari gahunda turimo gutegura nk'abantu bose twatangiranye ruriya rugendo apana rwanjye ku giti cyanjye twatangiranye ruriya rugendo umubare munini nk'uwamaye platform y'abantu ushobora kugaruriramo icyizere cyavuye hano kwa Rose rero nicyo gikorwa tugomba kugikora ku isoko aho byatangiriye naho tukaza tukabibavugira nibura na wa wundi udukurikirana akamenya ko icyo gikorwa gihari nibura wa munsi tuzaba twicaye turimo kwishima
dushaka no kumenyana kuko ibyiza abantu iyo bahura nagaruka kuvuga ngo reka tuvuge ibiro twataye ngo duhembe abantu bataye ibiro gusa ariko niyo muhuye muhujwe n'igikorwa kimwe umugamba rumwe intego arimwe bigarura icyizere gikomeye cyane noneho mugashyira hamwe mukumva ko bya bintu bishoboka noneho iyo hari n'abandi bigaragarira amaso babonaga amafoto harabo bamwe tubana ubona abasharingana amafoto kavuga uti ye bumwe turangana cyangwa se akavuga sha uwone neza wagira ngo ni njyewe nibura ukabona naho ariho na wa muntu buraho ngaho atakishima Rose uziko ubone hari umuntu ushaka gutera depression ukabona nyine ko nyine kwishima kwe ntago gugihari none ukabona kwishima byararangiye ariko yabonye abantu bahuje baganira bavuga ku kintu kimwe aravuga ati nukuri ni wabyumva ntiyo group ya mbere ngiyemo ariko ndishimye mu mutima wanjye ku buryo nabasha gusobanura ukumva nyine narishimye hari ukuntu byamugaruriye icyizere kubera ko nyine yahuye n'abantu bahuje urugendo yumva nagucika intege kandi agomba kubikora rero nundi uyu munsi udukurikiye rwose nahezwe inyuma no kwiheba avuga ati ntago bina byararangiye ntago birangira ifasha umwanzuro ibintu byose birashoboka iyo wiyemeje uzareba ariko ni ibintu byose bisanzwe iyo uvuze uti kino kintu ngomba kugikora kandi ubona ko nanzira kandi ubona ko kitagomba gukunda ukavuga uti ngomba kwiyemeza kandi kino kintu nyigeraho nuko rukigeraho ikintu cyose twari twivugiye ngo ni mu mutwe kabisa ibintu byose ni mu mutwe iyo mu mutwe byagiyemo n'ukuri birakunda Okay, icyo gikorwa muri kugitegura rya riso. Ah, icyo gikorwa rero. Ndikumva ngishyuhiye ntabwo ushaka kubyumva. Oya, ugomba no kugishyuhiramo cyane. Ugomba no kugishyuhiramo cyane kuko ariho Rose ariho n'abantu bagukunda. Ukuyeho wenda njye wigirira amahirwe ngabasha kuza hano ngakwegera. Ariko ariho n'abantu bagukunda banava hano. Unaje nuriya munsi hari urumva hari ikindi kintu byakongeraho noneho urumva umuntu kuba gukunda gukurikirana kandi ni byiza by'uwo munsi kuba bigezeho nubwo wenda ariho wavuga ati wenda reka nshimire Flora kuko yatumye ninyuka ariko nanone yutanyemerera kugira ngo nze hano mbivuge wa muntu n'uyu munsi akabaye atarumva ko byabyiringiro bishaka kugaruka ariko kubera ko wanyemereye nkaza na wa wunda kumva ko bishoboka ahubwo niwe wo gushimirwa rero abantu bazi kuri Flora 250 kugira ngo bya bindi tubigereho ni hano byavuye rero uriya munsi ntabwo ugomba kubura rero icyo gikorwa kizaba ku itariki 9 z'ukwa 12 nubwo dutangiye kukivuga mu mpera z'ukwa 10 nibura nko mu mpera z'ukwa 11 tuzongera tubivugeho noneho tunavuga gahunda zose uko ziteye naho bizabera nuko gahunda zizaba ziteye kugira ngo noneho umuntu wese azisangemo ubwo rero murumva umubyeyi mukuru arahabaye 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 urakoze cyane ndabashimiye nanjye cyane rwose imana ishimwe cyane nimba hari abantu uyu munsi ingo zabo zimeze hari abo kubwira ko ingo zabo hari abo ingo zasubiranye oya uretse nibyo ngibyo uretse nibyo wenda ariho wenda abatabasha wenda kubivugira kuri grupo ariko ariho abantu tuvugana njyewe ku giti cyanjye akambwira ati ntago wabyumva ati se na bya bintu y'ibiro bivuyeho na gahunda zose zigenda neza ni cyane kandi koko uretse nibyo ngibyo reka tuvugisha ukuri hari ukuntu umuntu iyo ari munini n'ubuzima busanzwe niba unanirwa guhaguruka ngo utere urutambwe sibyo ukaba wicaye guhaguruka bikakunanira iyo ugiye kuryama muri za gahunda zose niho byakwihuta se ntabwo nabyo byashoboka ntabwo byashoboka ahantu hose nyine biba ari pole pole biba biri ahubwo nuko nyine aho ngaho nta muntu utuma uwundi naho avuga uti wangiriye ariko iyo ahantu hose wirekuye wumva nyine ahantu hose unyarutse n'ahantu hose biratangira ariho wansekeje ati sinago wabyumva ati natayibe numva nanjye kwirekura ati noneho umugabo wanjye niwe urimo kumfasha ibintu byose bijyanye na regime n'ibijyanye na siporo n'ibijyanye n'iki yavuze ati wow komerezaho ati none arimo no kunera kuraje kugira ngo tuyikorane kugira ngo urugendo ndikomeze navuga buriya hari irindi banga yabonye kuko iyo hari irindi banga wabonye waravuga uti cyatumye kiriya nkibura ni ukubera ikibazo cyari iki ariko ubwo cyavuyeho mbonye umwanzuro akagutera kuraje rero n'abapapa mudutere kuraje ibintu tubigereho neza kugira ngo ariko hari ibintu byo kuvuga ngo bisenye ingo
ntabonye ubu ngubu nibwo wa mugani yuri mu kintu nibwo utangira kugitegereza no kukireba wowe cyane ugatangira kuvuga ngo ikintu gisenya urugo ngo wenda na makimbirane ngo cyangwa hari ibintu batumvikanaho ariko nagiye gusanga nsanga ikintu gisenya urugo na akantu gatoya umwe agacecekerayo nabwira undi ko kibangamye ariko aka nyine wareba atangiye kubikora akavuga ati akibuka ibihe mwacanye makibuka no gatayi wari uriho akavuga ati wow hanyuma yabona utangiye kwita akavuga ati ubuse niyongera gusubira kwa kundi noneho abarimo nawe ndufite akantu ko gufuha ngatari ko gucyomba ndeba usa neza ukeye kabisa urambara ukaberwa akanga kurenga aho ngaho kubera ko nyine hariho nababandi babifitiye ya mico yo guca abandi inyuma ugasanga yaguciye inyuma kubera ko nyine hari ibyishimo bimwe atarimo kubona kandi byabangamiwe nuko nyine n'ukuntu umuntu angana wabyibushye akirengagiza ko nyine iyo tayi wayihozeho ariko kubera ari cyahindutse nakubwiye kugira ngo atagukomeretsa urabizi ko iyo turi mu rugo dukomeretswa n'ibintu byinshi ngo buri harambwiye kandi wenda kubwiye afite umutima wo kukubwiza ukuri kugira ngo ure kubigenze ariko yakubwira ukumva aragukomerekeje kuko akubwiye ngo buri harebwa atangiye kumbwira buri hari abandi bantu yabonye wowe ugatangira kubishyira muri negative kandi we yakubwiye kugira ngo nyine bwa rwa rukundo rugaruke rukomeze ariko kuko aguhwituyeho ugakomereka noneho mu rwego rwo kwirinda kugukomeretsa agaceceka noneho mu guceceka agatangira kwirebera akavuga ati ariko rero kari akana ni sawa igisubizo akakirebera hirya kubera ko aranga gukomeretsa umuntu ariko iyo umaze nawe ijisho kurirenzaho ukuntu gatoya ukisobanukira ubwo uravuga uti rero kashaka igisubizo ndebe ahandi ko nta kibazo kandi ko bipfira hanyuma ubikore nusanga atariho bipfira umenye uti ni kwa kundi biba bisanzwe byenda kugenda ariko nukosoraho ugasanga hari ukuntu imivuduko ahantu hose irimo kwiyongera ibintu biba bimeze neza rero reka twikunde nyine tukongeyemo nk'akantu wenda ko kabrage ariko nawe urabizi neza ko ku muntu wari ufiteho ibiro urimo no kubita yaduherezaho urugero akatubwira ati ibyo uvuga ni ukuri hari aho bimwe bibangamira ibindi ariko ni nabyo ntabwo tubeshye nubwo tubishyizemo mu rwenya gakeya ariko ni nako bimeze ndetse harimo abantu muri abo bantu mwagane urumva wakoze groupe ufitemo n'abantu benshi cyane kandi harimo n'abarimo kugura kuri ibintu bibatakaje cyane hari abantu bakubwiye ko mu by'ukuri ibyo biro bari bafite hari ikintu byari bibangamiyeho wenda uretse bo ingo zabo uretse na nibyo ngibyo n'ubu ngubu mfite abantu benshi barimo kunsaba ko dukorana ikiganiro bafite ubuhamya bufatika kuko nk'ubu ngubu dufitemo abantu banyoherereje amafoto wenda n'ubu wenda ndaza kuyakwereka ku ruhande anyereka uburyo bari bagiye kumubaga afite amarandevo afite yaragiye no kwivuriza hanze yaragiye ibintu byose byaranze kubera bamubwira ati gerageza ugabanyeho ibiro nibura ibiro bizagufasha kugira ngo urebe ukuntu wamera neza yararwaye imitsi ibintu byose nyine ubona ko byahindutse ariko kuva atangiye regime ibintu byarahindutse agiye baramubwira ati ko nta kibazo turagukorera operation y'iki ko ibintu byose byahindutse ati njyewe ndi ubuhamya buhari bw'igendera ndifuza kuza ngatanga ubuhamya twari dufitemo abantu barwaye asima ndabafite nka bangahe bo bakize burundu usibye umwe umbwira ati ntabwo ugerageje uko nafungaga mbere siko byarashize atari ko birimo kuza ariko abandi bo bafite ubuhamya bari tayari naravuze ni ubwo ni ubuhamya bwiza n'umunsi wo kubutanga uretse no kuri Flora 250 n'ubundi hano bizahanyura kubera ko urumva kugira ngo baze njyewe ikintu cyose kivuga ngo hariya bahageze nzi ko abenshi bavuye hano navuze ni ubwo ni ubuhamya bwiza butakwihererwa na nanjye gusa cyangwa n'undi uwo ari we wese ukwiye kubonwa n'abandi benshi cyane kugira ngo na wa wundi wumva ko bidagishoboka babone ubwo buhamya bagira icyizere cyo kongera kwikunda rero ubuhamya bwo burahari bwinshi cyane aba bandi bumvaga ko bya bintu bitabaho abantu bari buze kuduha ubuhamya sibyo baze kuduha ubuhamya wowe uzi ngo hari umumaro byakumariye hari icyo wagezeho wibiceceka hari undi nawe umeze nk'uku nguku ugiye kubona ikiganiro uyu munsi yifuje ibyo byiringiro ko byakongera bikagaruka rero mudufashe tureme abantu ibyiringiro yuko ibintu byose bishoboka iyo ubishyizemo imbaraga ukabishyira mu bitekerezo ibintu byose birashoboka mbega ibintu byiza biranshimisha cyane ko hari abantu mu by'ukuri dushobora gukora ikiganiro nk'uko twicaye aha ngaha hanyuma kikagira
umubare munini w'abantu kiri buze kuza kugirira umuntu oya cyane ahubwo ni cyatumye mvuga ni niba koko hari habantu ufite ubuhamya bwabo bufatika hakabayeho nababandi bari kuri group wenda nabo mora ndeba ubuhamya bwabo bavuga ati turimo gutanga ubuhamya umva ni byiza navuze ni kubera iki ntagenda nkavuga ni kashimire na Rose nabandi nabo babigezeho baze babivuge nabandi bariyo bavuge bati reka mutinyuke kabisa ibintu byose birashoboka rwose ariko nabonye ari habanditse muri comment cyagihe cyagihe ari comment nabonyemo y'umuntu avuga ati nge birashoboka ati kuko bari barimo kujya ku maka kuri bya biro nataye aravuga ati oya ati nago byashoboka mbonamo ndavuga ati birashoboka ubikoze gutya na gutya urumva ko rero abantu benshi baba bafite ubuhamya yuko ibintu byose bishoboka cyane hari ubundi flow ubundi wenda duha amahirwe umuntu utarumvise kera kiganiro cya mbere wenda utazi nibyo turimo turavuga arimo arumva turi gutakaza ibiro ni iki kugira ashoboka ariko umuntu yabitakaza kuko impamvu cyose kintu tukigaruka inshuro nyinshi ni uko ko tuzi neza ko gihangayikishije abantu benshi si abagore bonyine twese abagore n'abagabo twese kiraduhangayikishije ku buryo buri muntu wese wumva avuga ati imana yanjye ndi ryari nzambara koko kikida ni nako baba babyinye iki oya ni nako uriya ubugira gute ubivuze ngaho aravuga ati ah uje ubivuga neza mu buryo mu kinyabupfura ibintu niko mubivuga oya ariko ni nako tubivuga nawe ni iyo ugiye kwikoraho tari kose kikida koko cyaje gute kuzakigira gute nako turi kugituka byo kugituka de juste ni ryo zina nyine oya ari na nubwo ari kuvuga ngo bifite umutima mubi gusa nyine just ukabivuga uwumva biri fane ariko nyine ukumva birabangana none ho wenda wajya no kwambara ishati nyine ukambara ishati nyine irekuye ati ariho ambwiye ati namara nambaye ibintu abantu benshi bahora bamagurikira bazi ngo ndatwite ati bahora bahamagurikira bazi ngo ndatwite kandi si ntwite ni umubyibo ndavuga rero ariko ni nabyo ko mbega ibintu bibabaje uzi umuntu kuko ubona ati mamicari wenda ushaka kuvuga ati wenda ni ukabona ko ndi mukuru ariko hari igihe umuntu aguhagurukira nyine arebye wenda kuri depite kandi udatwite ariko akenshi abantu bakunze kubikora nanjye nyumva kubyara kwa kundi ndi bitarasubirayo hari ahantu twari tugiye kwicara ati mama ati pole kabisa ati abantu bamereye gutyo ndabizi niko bimeze kwa kundi ndi bitarasubirayo mbona arahamagurukira ndavuga asubira arabizi ko ariho nyibyara kweri ariko noneho ku muntu uba ubyibushye amaze n'igihe kinini yarabyaye ukabona umuntu araguhagurukiye rero reka tureke kujya tutuka imibiri yacu kuko nanone iyo tuyitutse nibura bituma n'icyizere ahubwo wari wifite cyo gukora bya bintu kigabanyuka rero wari urimo kumbwira ngo twongere tubahe amahirwe ngo twabikora gute twongere tubibutse wenda ho gatoya ukuntu wabikora yego rero twari twavuzeho cyagiye ukuntu umuntu yabikora njye nari navuze akantu kamfashije akantu kamfashije kuko ibikora regime byo hari ubundi wari urimo uragabanya iki inda cyangwa iki wese nari ndimo kugabanya cyane ariko ku banze barambwaga ati wowe shaho wenda wari ubyo ariho bavuga ngo babyibushye neza hari ukubyiba neza ngo hari nakubyibushye ahantu hose byibuze hejuru ari hatoya njye narebaga ari hose ariko nyine ku muntu ukureba ngo nibura ngo munda wowe ntabwo hari hanini cyane ngo gutya nyine akatangira nyine kukugira ariko nyine ngiye nifuzaga kugabanya hose ye nyine nubwo hariho uvuga ati ugabanya hose hakagendera kimwe urumva ariho abantu baba bakunda imiterere myiza ariko iyo ngiyo nabonye kubishoboye azi gukora siporo mbona ibyo ngibyo iyo imiterere yayihereza ariko ukabanza ukitaho kugabanya ibiro bikagabanyuka nyine ukaba supre neza twari twavuze ko ku muntu ushaka guta ibiro ngendeye ku cyo nakoresheje njye nakoresheje ikintu bita timerike timerike tuvuga ko atari za zindi bagura mu marimatasiyo zifu kuko ziri akenshi hari ukuntu bazivangamo inziza wigura za zindi zimeze nk'utujumba zimeze nka tangawizi imwe imbere aba ari umuhondo ukayigura ukayitunganyiriza hanyuma ukanywa ushobora kuyinywa mu mata cyangwa se mu mazi ayo mazi ushyizemo iyo timerike y'ifu unashyiramo n'indimu iyo ari mu mata ushyira mu mata gusa ntabwo ushyiramo indimu hari uvuga ati mu mata si ubwo naho ushyiramo indimu n'ibyapfa weya mu mata ni timerike gusa nta ndimu irimo ukanywa ikindi noneho ukita ku mirire ibyo byose ushobora kuvuga uti ndanywa ibyo ngibyo reka ndye ibiryo byanjye byose ndaza kurenzaho amazi arimo timerike n'indimu ntacyo byakora buri kintu gikora cyane ni imirire iyo witaye ku mirire cyane utundi twose tuza dushimangira ushobora no gukoresha indi regime itari n'iyo timerike
ariko witaye kumerire uti biro rwose uti biro sibye gose kiza cyatimerike ifite kune navura mizindi ndwara ibintu byinshi bitandukanye kandi ubona ko ari ikinyobwa abantu benshi bagiye basobanuraho mu buryo butandukanye gisa nk'ikizewe kurusha ibindi wende ugereranyije ariko nako kantu wakoresha ugatibiro neza cyane ugasa neza ugasa neza ku bantu bafite ibiheri bamwe bamaze kubona ibanga ry'ukuntu ibigabanya ushaka kugira agapokeza kuntu wayishyira mu kivuguto kigira agapokeza cyo kintu kiri mu bintu nagomba kukubaza kuko foragira po nziza pe ahubwo se shanjyango kamera yanjye banze batuburira burana nubwo bajya babibona nge kandi njye burya simbikubwira pe oya uretse nawe nundi n'abandi duhuye gutyo barabibona ariho twahuye twahuye none hari ukuntu uba wivugira wenda ureba na cano yawe ndi taragera kure cyane ukavuga uti nana n'abantu baze none hari habantu twahuye ejo bundi hanye ngo njye kwa ngo fro ndahindukira burya ni uko usara ivu narari bazi ko ndavuga se waruzi ndavuga ndapfuye usera ivu ndavuga mbasa neza mbasa nabi mbasa gute ndamwe ni nuko ngo kutwa dusengura sa neza nuzirwe bitera na makeup kandi ugo twawe naye nisize koko ndanga naye naye nisize ni nuko dusara ivu nyiso ni nyinshi ni nuko dusa rwose rero wa mugabo abantu mu byukuri ntago bazi ubwiza bwa Flora wenda hano kuri kamera yo kuri Rose niho bazajya bambonera gusa ariko iyanjye yo rwose ni muzayizere irabatuburira bishoboka byose rwose irabatuburira bishoboka ariko ku muntu nyine ufite ponzi iza ushaka nyine agapoka bakeza buriya timerike mu kivugutira gakora agapoka turareka mbabarize nanjye ubwo nibarize ngiye se ikintu ukoresha gituma ufite ponzi iza gutyo rero gusa neza gutyo uyu gitangaje ahuko rero nuko Rose anyifate hano akajya kumbwa ngo reka mbaze icyababwira uno muntu urimo kumbaza hano oya ariko nacyo kuri urya munsi muzamubona ariko ntacyo reka asobanure njye nta bintu birenze nkoresha gusa nka kwa kundi ushaka wenda ngo po yawe inyerere ise neza kuko nta biheri wenda afite ngo ndakuraho amanuze ku maso akenshi nkoresha ushaka gukoreshaho nk'urunyanya gusa ko ariko gushaka gusa ngo po inyerere ushaka gukoreshaho nk'urunyanya ushyizemo agasukari mu kiganza bya bindi twavugaga na rero umuntu usanga afite mu kiganza akomeye wamusuhuze turashize ukihagararaho nyine nuvuga ariko ukumva uburyo akomeyemo ya mu rwego rwiza ariko mu kiganza ukumva haroroshye no ku maso ukumva haroroshye cyangwa se naba nshaka nyine ko utuntu twose turiho ahantu hose ngipo ijyana igasa neza hari iyo masike nayishyize hejo bundi nta n'iminsi ngira ngo imaze nk'iminsi batari itatu n'ingane ukuntu ufata timerike ugafata ikiyiko cy'ubuki ugafata ushobora gufata yogati waba utayifite ugakoresha inshyushyu hanyuma ugashyiramo ukavanga ugakamuriramo n'indimu urabikora rwose biba ari nk'ikivuguto cyiza cyane ugakora akamasike kawe neza rwose hagati y'iminota 15 cyangwa 20 ugafata ka gasuwime keza ugahanagura apana gukaraba ugahanagura ukabireka ntugire ikindi kintu wisiga ukabireka gutyo rwose agapoka kawe karagenda kagasa neza cyane ni nako kamasike ngiye nkunda kwikoreshereza ubu kagakora nka kangahe mu cyumweru shanje ni gakeya cyane kubera ko umva umwanya wanjye ni ubugoye rwose ni gake cyane kabiri mu cyumweru nibwo nyikora ukayishyira mu maso gusa cyangwa no oya nshatse no kuntoki nshyiraho ahantu numva nyine mbona ko harimo kumbangamira muri iyo minsi po itari mbona itarimo kumakinga neza ku gaponga nako kamasike nkashyiraho nabona ko nyine ibintu byimereye munange tukigendera rero ariko umuntu ikuraho inkovu rero Rose ako kamasike ku muntu ufite n'iminkanyari ni ukuri irayigabanya reka ni ukuri iminkanyari kwa heri ariko se ko nani ifite nayo ngo azakisizeho kabamera ubwami ko nayo ifite ariko ni ukuri si ukubeshya nta kintu njye ndavuga ntarageragezaho kuko mu bintu nishyizemo mvuga neza kuvuga kuri bino bintu ntabwo nzazamo ubutekamutwe kubeshya ikintu kitarimo kuri cyane yuko utanabicuruza oya nani ibyo ngira nani ibyo ngira mvuge ngo muze muneze imbere cyokora wenda kuvuga ngo ukora subscribe ni icyo cyonyine ariko nta kindi rwose ibindi byose ni ukubyikorera rero wowe uzabigerageza ubikore ku muntu ufite amabara yo ku maso cyangwa se ufite no kuri iyo minkanyari uyikore
yego ariko rero hariho n'iminkanyari twebwe twizanira ariho aba ariho umuntu ugenda sore gato ariho umuntu ugenda ku maso agahora afunze nyine kwakunda abantu bavuga ngo nokwihagara ngo abantu batatunyuza mejisho none ugahora urugenda ufunze isura ureba gutya ureba gutya wasuzuguye noneho uko akunda ureba nyine kwakunda ibikizi none ugasanga byabaye nk'akamenyero niyo waburaho na n'umuntu muri kumugasanga nyine wareba nyagasuzuguro nyine ukuntu ibintu hano iminkanyari yizize iyo ngiyo nitwe tuyizanira ako buraho umuntu buraho kurwana ne ugasanga nyine iminkanyari yaje none ugasanga ari n'ukuntu tujya gukaraba ugakaraba nyine ujyana gutya gutya nyine isuru ntago urimo kwifatira foromiri imwe urazana imbere ukongera ukajyana inyuma mbese umubiri imbere undi inyuma noneho ugasanga impinkanyara ariko nyine kora masque nyine yawe neza niba wisiga bigende neza nyine usunikeho imyaka aho gakeye kumbi no mu gukaraba oya no mu kwisiga hose bamo izo foromiri cyane oya cyane twose kabamo igakoresheho buri ari habantu rebo ukabona basunitse imyaka kandi bakuze ukibaza se n'uyu muntu asaza ari mutoya ari habantu bazi kwiyitaho hariho abantu bazi kwiyitaho rwose umva umubiri wakawitaho neza kandi ugasanga umuntu arasa neza ariko ariho n'usanga avuga ati cyo mpfa ni ugukaraba no kwihanagura nkisiga nkihuta amasara agiye noneho ugasanga nyine waba uri kumwe wenda n'uwuruta ugasanga wenda wowe mbese uri kumwe undi mutoya kuri wowe ni wowe basa nk'aho bageze mukuru kubera ko nyine urabona ko umubiri ushaje ukuntu rero twari twivugaga ku tuntu two kwikunda ariko reka mbashishikarize ngo ku icyenda tuzaza tubaha detayi zose mu kwa cumi na kumwe gusoza ukuntu bimeze kugira ngo Rose TV show ariko rero uretse no kuvuga ngo ndi hano nza hano Rose rwose reka njye hano mbimusabire hano hari umunsi nifuza ko azaza akadusura kuri Flora 250 ngaho nyumvira ako Flo bimusabe wagira ngo yari yabisabye ndabya ntago ndabimusaba ariko mbimusabe mu kinyabupfura ubwo agenda byiga hazanyemerera hano aho ndabyihoreye ubwo nzaza mbyemerera hano nanjye ariko nta kibazo ndabizi ko nacyo yanyima oya Flo urabizi neza ko nta kintu yanyima ndabizi neza rwose kereka icyo utazashaka hanyuma rezo reka nkubaze mbwira nk'umuntu watangira urwo rugendo rwiza cyane rwo kwikunda no kwita ni ukuvuga wowe uzi n'icyo bikumariye byakumariye kurwo kwitaho se kwikunda no kwiyitaho nibaza wambwa ni byose bigendana kuko ntibakwiyitaho utikunda oya sinkubeshye icyo nicyo kintu njyewe nkunda hariho umuntu twaganiriyeho gato mbere yuko nkusubiza arambwira ngo shango biriya bintu biba bikeneye umuntu ufite amafaranga ngo kwiyitaho ngo biba bikeneye ngo umuntu ufite amafaranga arambwira ntuzabeshye ntuzabeshye kwikunda no kwiyitaho ntabwo bigombera ubushobozi bwinshi ni kwikunda ni wowe ku giti cyawe ukumva yuko nubwo ko reka mbwe nakwicara nkuma iminwa ngo nuko nafite ubushobozi wenda reka mshime nabuze wenda na rabero ya yindi yaguraga desa wenda ubu wenda ibintu byose kuko byagiye byiyongeraho wenda gutyaho ngaho wenda iyo urayibuze na gikotore y'abana bisiga wayibura ntago kwitaho bigombera ubushobozi bwinshi mu bushobozi buke bwawe ushobora kwikoraho kandi ugacya ugasa neza buriya iyo wowe wikunze hari abantu wima amakuru benshi ukabima amakuru bitewe n'uko hari ukuntu akurebamo akagukekera ibintu byinshi bitandukanye bitewe n'ukuntu akubonye umubosi uravuze ngo ariko bakubona sha sinkubeshye sinkubeshye buriya se ntabwo wabireba karimo ngiye mubona n'ubundi aribyo buriya noneho wenda ushobora kuba ubona aribyo wenda ari nabyo gakeya ariko ariho n'ubona ari byinshi cyane ari byinshi cyane urumva ari byinshi cyane gusa iki kintu nyivugiyeho yuko ntabwo abantu bose dutangira dufite ibintu hari igihe tubibona vuba kandi nyine tukabyinjoyinga kuko tubibonye ariko ariho n'utabibona kuko ntabwo natangiye mbifite ariko no kucyo agiye nabifite nagerageza ku buryo nitaho wajya no kwifatira akamatungo ariko mabuja ngo ni mu gahende wamusize muparitse imodoka hariya ukavuga ati wawu buriya disi niko mbona nkavuganiye nabyo ni byiza ndavuganiye imana ishimwe yuko nzi kwiyitaho nkima abantu benshi amakuru ariho rero n'uwitangaho amakuru bakajya kubona bakikubona bakakubonaho uko utari noneho hariho n'ugenda akifata nabi akavuga ati n'ubundi ni ubuzima ukumva amaganya niyo amutanga imbere kurusha ibibazo afite ukumva no kwitaho nabyo rero iyo wiyanze ni ukuri n'abantu ntabwo bagukunda ariko iyo wikunze ukiyitaho ni ukuri abantu uzi ko bagukunda baragukunda ugasanga n'umuntu ashaka kukugisha inama kandi icyo kinakugishaho inama urumva
nta kintu ufite ubushobozi bwacyo cyangwa se utanagifite ariko kuko kubona akavuga ati wow rero ugomba kwikunda kugeza ku rwego bigeraho ukabyinjoyinga ko ukavuga ati nabikoraga nabifite ariko noneho ndabifite ukabyihereza nibura ugasana byo rwose rero ndoze mbaga ngo byamariye iki byamariye ikintu gikomeye igihe nari nafite bya bindi byose byo kwiyitaho nakoreshaga twatundi duke mfite hima babana makuru kujya nibasomemo uko nduko uwo munsi bakambona uko nari kugeza igihe ngereye mu gihe ngewe shaka kuba cyo hanyuma sasa ubu nkaba ndimo kubyinjoyinga noneho mu gutibiro gutibiro byo nibindi bindi birashimisha cyane iyo ndeba shobora kuvuduka ibintu byose nkabikorera ku gihe noneho uzu umuntu kwibeshyaho ku myaka niba wenda simbizi hari umuntu kwibeshyaho ku myaka ati hari igihe na postinze urubyiruko rwanjye umunambaza ati bano bana bose nabawe ni atoya ndavuga bane ndavuga yiko noneho yongeraho n'umubare kugira ngo mbyumve neza ndavuga iyi ni se wabonaga nabo ufite ahubwo ati wenda kubera ko narimbizi ko wubatse numvaga yenda gukekera nk'umwe kuko nkurikije uko nakubonaga rero ndavuga ni ibyo nabyo biri muri bimwe byo kwima abana makuru iyo witayeho neza hari bimwe kandi ntibikubuza kuba umubyeyi kwiyitaho ntibikubuza kuba mama w'abana ntibikubuza kuba umugabo umugore w'umugabo cyangwa se umugabo w'umugore uko biri kose iyo wiyitayeho usa neza cyane kandi bikurinda na byinshi n'usaze hari uwo ushobora gusanga wenda muri mu kigero kimwe afite abana bane n'undi afite bane ariko akabona nyine yashaje atarwa ngo wenda ashajishijwe n'abana ariko ari kwa kundi kutavuga ati niyitayeho ibintu byakunda byashoboka ariko ibintu byose birashoboka utumva rero ko nabacyuriye ntabwo nabacyuriye ahubwo ndimo kwivugira uburyo dushobora kwikunda tugasa neza rwose kandi abana n'ubundi ni abacu ni umugisha tugomba kubagira kandi nyine ukabasha no gukina n'umwana akuze umubyeyi udakina n'umwana akajya wenda bimubwira ku munwa ku marangamutima y'umubyeyi akunda mu mwana ariko kuba umwana yamubwira ati mami vayo nkutsindeho cyangwa se vayo dukineho umugozi wenda mugakinana n'abana ariko iyo wumva wirekuye ushaka gukinana n'umwana nabyo uba wumva biryoshye gukinana biraryoha rero ku njyewe icyo byamariye ni icyo kwikunda no kwima abana makuru yo kutambona mu gihe wenda yumva yanyekeramo uwo mwanya akambona mu yindi maje atari yo ndimo ariko nayo itari mbi nziza mutabyumva ngo bambona muri maje wapi bambona muri maje nziza cyane rero Flora wikunda nawe wikunde hanyuma kuri wa munsi tuzahure turimo guhuza ubuhamya bwiza bw'ibyo twagezeho n'ibyo twaciyemo imbaraga tuzishyire hamwe hanyuma murebe kuntu ibintu tugiye kubishyira ku murongo tukaba abadamu beza nukuri Imana ihabwa icyubahiro hari abantu wenda turimo tugenda tugana dusatira n'umusozo w'ikiganiro twe turimo tugirana ikiganiro cyo kwikunda no kwiyitaho abantu benshi ntabwo bakivugaho rumwe harimo abantu bavuga bati ibintu byo kwikunda ni ibintu by'abakire ni ibintu by'abantu bahaze njye ni gute ushobora kuzana ibyo bintu kuko nijye dukora ikiganiro nk'iki kimuri agata azamu nko muri komantere ngo akomeye muhaze iki oya ibyo byo ndabizi urumva ariko wenda mutanumva yuko ibyo byose ararushye ararushye akeneye umuntu wakamuteza amatwi kuri ubu ngubu roze kuri ubu ngubu ikintu nabonye cyo no mu buzima busanzwe iyo ugiye kwita kuri comment uretse uyuza hano akandika na comment mbi zisanzwe hanze ni nyinshi iyo ugiye kwita kuri comment mbi iri buze ituruka hanze ikurasa ukayitega amatwi irakwica niho ugenda ikageza ku ndunduro kandi wayivuze ari hari arimo guserebura kubwo ijambo ribi yavuze rero na wa wundi uza muri comment akayandika njyewe ahubwo nshima Imana yuko nibura uwo nguwo uza hariya nuko nyine umuntu wenda undi atahita amenya ngo ni uyu nguyu ariko ubumenye ngo uwo ndimo guhangana nawe ni nk'uyu ateye nk'uyu ahubwo njyewe ibyo bintera courage urata wowe ufite comment imwe wumva ufite ikintu wabivugaho kandi ari nako witereye ntawabikurenganyiriza ujye uyivuga ariko ntihakagire uwita kuri iyo comment ariko nabonye ariho abantu roze basobanukiye ariho umuntu uzaga kubitara comment imwe abandi bakaza bakayapurayingaho bakamusubiza koko ugahita uvuga uti wawu dufite abantu bashobora kundwanirira cyane cyane ariko comment imwe ni ukuri ntimukaziteho nta kintu zifasha gusa ku rundi ruhande ku muntu wamaze kubisobanukirwa comment mbi ishobora kugutambutsa ku bindi byinshi ugendeye kuri iyo comment ariko uwo ni ku muntu washikamye uzi ijambo ribi icyo rikora ariko wa wundi utaragera ahagera ngo yumve ashobora guhagarara kuri iyo comment mbi
nukuri si nuzigere wita kuri abo bantu nabantu bagusubiza inyuma rwose cyane noneho se harabantu tuvuga nk'aba njya mbyumva cyane ku bantu babagabo cyangwa aba basore nk'uko ibintu ngo bagore biharaje ngo bivuga ngo kwikunda ngo ujye byumva ngo ujye kwikunda no kwiyitaho mu byukuri wabonye biriya bintu hari ukuntu umuntu abagore cyangwa abakobwa babikora wenda mu buryo bwo gukabya butuma bari bukandamiza abo bashakanye cyangwa se doke nubuhe buryo bwiza nyine bwo kubikoramo ku buryo bitari buze kuza kubangamira abandi oya ahubwo n'umuntu wese turimo gukora na runo rugendo ndabanza mvugane banze umenye uri kumwe nawe ubana nawe mu nzu kuko ariho abagabo bacu hariho umuntu uba yaramenyeye kuba atajya ku meza wenyine ngo yisangize kandi niwe mwati rero mugabo mwiza ngende kuri regime irya oya hariho umuntu uba yumva ko niba ari amasaha yo kurya tugomba kujya ku meza tugasangira ndambwa rero aho bisaba kumenya ubwenge kandi utishe urugo rwawe kandi utabangamiye uwo mwashakanye menya ngo niba ndi muri regime ku manywa mfite ukundi kuntu nabigenza nkajya muri regime zanjye ku mugoroba nkategura ka kantu kajyanye na regime mfite nkagashyira ku ruhande hanyuma niba ngiye gusanya n'umugabo mubwene rero numva ni ku manywa wenda nari ibintu byinshi bitandukanye ariko ndumva uyu mugore ashaka gufata kano kantu ariko nari nagutegura itunguto ntabwo ari wose ko mubwizwa kuri regime ndi kuri regime ko sinshaka yuko wisangira wisangiza reka ndi utunguto dusangire kandi umugabo ntabwo yakwanga ko umugore we asa neza ntawabyanga uzi umugabo ugenda n'umugore we ari aka video nabonye ko mu mama pasteri ntabwo ngiye kumuvuga ahubwo ati uziye ngendana n'umugabo wanjye kuba nyine we yabihonga uzi kuna presenta ngo avuga ngo uri igitomati ngo uri icyuki ngo uri iki abantu benshi baragakoze nyine baragatanga ariko nyine akandi bamura nyine uburyo anganamo nyine ukabona ko ari umuntu ari igitomati koko ari igitomati ahantu hose koko ari igitomati urumva rero ko uwo muntu nyine yari yakiriye ariko n'umugabo we nyine amwakira no kwameza arabimukundira rero nawe urabizi neza iby'umugabo wakunda we nari ukuntu umuganira akakanyoroshya akakavuga ariko abakavuze aho rero niho umenyera ubwenge no mu kwikunda kwawe ntibigire icyo byangiza ukabyitaho kandi urimo no kwita ku rugo rwawe ntabwo bivuze gukora regime ngo ugire ukundi kuntu witwara ngo shango reka nze mwereke umwemeze meze nkaho ngo mwemeze ngo igihe yigiriye ngo reka nze mwemeze oya ibintu byose no kugira ubwenge ntabwo iyo wubatse uba ushaka ngo nyine wubake ntabwo dushaka ngo usenye ntabwo turi abajyanama bo kugusenya ahubwo turi abajyanama bo kugira ngo urugo rwawe ruryohe kurushaho ahubwo nibyo byarangiritse byongere biryohe n'ubundi mu ntego yanjye ngiye gushinga gacana nge nari mu ntego ndimo kubona ama divorce menshi ariko nge nkabona kenshi birapfa kwa kundi umuntu agiye gushaka nkaza umva ni nayo ntego yari yanjye kuvuga ngo shinge cana ku bintu bijyanye n'imiryango navuga ni ubundi urugo urutegura ryari urutegura ari ukuvuze ngo mvuye mu murenge ngeze mu rugo cyangwa ari uko pasiteri agusezeranyije cyangwa se ni urugo utegura mbere y'uko urwinjiramo uvuga uti urugo rubamo ibyiza rubamo ibibi rubamo umunezero rubamo umubabaro urutegure hanyuma uvuga uti ninzagerayo kimwe muri icyo kikaza nzacyakira kuko namaze kwitegura ariko hariho uwitegura kigerayo akavuga ati ni ugushaka mbonye umukunzi wenda umukunzi ntago wamuteguyeho nta nubwo amusenge icyo wapfaga wenda ni ugushaka wagera akaba ari gutangira gupuraninga bije y'ukuntu umurongo urugo rwawe ugiye kurutwaramo icyo gihe rero niho babandi batangira gusenya vuba rero iyo niyo yari purani yanjye ariko nyine nuko uyu munsi twavuze kuri ako ariko ubundi urugo ukuntu ndwumva n'ukuntu njyewe muri bije yanjye nateguye ikintu bita umuryango umunsi umwe tuzaza tukivugeho uvuge ngo urugo ko ari byo flow urugo urutegura ryari urutegura ariho uvuga ati ariko si nk'uwo aratwigisha ku bintu bijyanye n'urugo ariko navuze niyo yaba ari umwaka umwe ubonamo burambe niyo yaba ari ibiri uyibonamo burambe flow rero gahunda narambyemo noneho imyaka icumi hari ukuntu uyibona noneho hari ibintu byinshi uba waramaze kubonamo n'ibindi waciyemo noneho bigahita biguhereza ishusho y'urugo neza rwuzuye nkavuga ni mfite ikintu nabwira abantu ku muntu urimo kubaka urugo kandi rugakomera rero kuri njyewe mfite amasomo menshi ajyanye n'abantu bubatse urushako aho ho ndayumva cyane ni nko kunyoroshya kuruta uko turimo kuvuga kuri regime abantu benshi ntibabyumvaho kimwe hariho ubivuga ukumva ntabwo abyumva ariko abantu benshi baranabikunda barabikunda ku muntu abantu benshi bumva bazi ikintu kwikunda icyo ari cyo baracyumva rero Rose ni uko tugomba kwikunda muri cya kigero sibyo
muri cyakigero tugomba kwikunda ariko nubwenge tubushize muduhaye nabwo ntitubwibagira cyane rwose donc kwikunda ntibibe nkaho ari kwishongora donc niki bari kintu gifashwe nabi umuntu yumva yuko birimo gasuzuguro birimo sinzi ukuntu abantu bagifashe nyine nk'ikintu kimeze nka kwivanja nka kwihimura ku muntu you know muri cyakigero cyiza wenda nago bivuze ngo nanuke nkanje hariho n'umuntu nanuka ari umumama kame mukabona nyine kwasa neza nk'umumama nibishireho nkanje ariko nkanje niko nje nkanje mbikunda noneho ndimo kuvuga n'undi nkawe uko abikunda n'uko buri wese uko abikunda nibyo uko abikunda akavuga ati nge iyo nambaye gutya nibwo mberwa aho rero ho hugeza aho ngaho uko waberwaga ushaka kugeza aho ngaho aha niho hanjye aho hawe rero ariho ugeza nundahe aho niho twivugiraga aho ngaho hawe noneho wari wowe kugiti cyawe hari kandi nanone no kuba wariyemeje kujya mu rugo cyane kujya mu rugo nibaza yuko ari byiza kubihuza ahanjye naha aho umutware wanjye cyangwa umugore wanjye cyane nawe kuko nabagore harimo abagore benshi cyane bangaho abagabo nabo babyibushye n'abagabo barisobanukiwe ahubwo niho nahera mvuga ni kabisa felicitation ku bapapa barisobanukiwe nabo bamaze kubona yuko nyine umubyibo wa kera wabonaga umupapa ubyibushye uvuga ngo shaka n'umubosi urumva ugahita wumva ko ari umubosi koko ugahita ubona nyine ko nyine uwo muntu agahita amuhereza n'umwanya w'imbere cyane bakamubona ko ari umubosi ariko n'ubu ngubu umupapa arahora n'umupapa ngo shaka ugabanya kabisa urimo kwerekeza mu ndwara nyine agahita we ahita guha n'umurongo werekezamo ari uwo nguwo kandi ari umupapa mugenzi ubimubwiye rero kabisa abapapa felicitation yuko natwe turimo kwisobanukirwa kugira ngo tugiye kuri tayituma dukomeza gushaka umugati bitatu boye apana kugenda nyine wakubiseho ishati ukagenda nka bosi kwa kundi ariko utabasha kugenda uri gutaraga tamwe kuba gahita wahagira ni wahagira ariko nyine biriya nasanze nyine ni uburwayi hari igihe nyine umuntu tujyaho tukavuga ngo ni ukubyibuha kandi umuntu yarishiriye afite indwara nyinshi ariko nta kibazo ni mwihebe ibyiza birahari ibyiza birahari kandi twese biratugenewe cyane rwose n'ukuri kandi n'ukuri fro ndagushimiye cyane kubw'umusanzu wawe utanga nubwo wahoze uvuga ngo wenda ngo byaciyeho hano n'ibiki ariko reka nkubwire iyo nyine nonese njyewe ngo nkwakira ntubitubwire ntutubwire ibidufitiye umumaro urumva ko hari abantu benshi wari kuba utaragezeho ngo ubafashe ariko urabafashije kandi waraherekeje muri urwo rugendo burangiye nkanjye umbwira ngo nimfungure gurupe nze kuza kwita ku bantu mu by'ukuri ntabwo izo mbaraga njyewe sindi ntabwo aho ngaho mpafite imbaraga oya ahubwo sinkubeshye nubwo nanjye wumva ngo nyiriho nivugaho gakeya ariko nyine ndavuga gakeya ariko hariho abantu benshi ariko akunda abantu utangirana nabo ukagenda uvuga nyine iby'ibanze noneho abaje bose babana akaba aribo babagufashiriza koko ni ukuvuga ngo hariya kuri gurupe ahubwo nibo bantu nashimira cyane ni ukuvuga ngo hari abantu bahora bari standby yo gufasha abandi muri urwo rugendo benshi kuri njyewe ari nabo ahubwo nshimira cyane ni ukuvuga ahubwo nibo bayoboye icyo gikorwa ese mbwa ugereranyije umaze gufasha abantu bamaze kukubwira ko bamaze gucamo ni nk'abangaye ni benshi rero ni benshi kabisa nitaye kuba abari kuri gurupu abo bari kuri gurupu wenda bombabona basharinga amafoto tukavuga wawo abo ngabo ariko abaza ku ruhande kabisa ntabwo bagera hafi munsi ya 40 munsi ya 40 abanyihera ubuhamya bakanyihera amafoto ku ruhande abo ngabo ni benshi cyane rero ugiye gushyamo abari kuri gurupu abantu ni benshi kuko hariho n'abamaze kugera ku biro bashaka kugeraho bahise barekera aho ngaho kuko nabasezeranyije yuko nibamara kugera ku biro bashaka nzababwira noneho sisiteme bashaka gukoreshamo bagasubira kuri bya biryo byabo baretse kandi ibiro bitiyongereye icyo kiganiro nicyo bamwe barimo kunyishyuza ntabwo turagikora rero urumva ko hariho abantu benshi babigezeho rero n'undi we birimo nacika intege bareke gutirisha babikore neza bajye babikora neza uko bikurikirana ku murongo kandi nabonye yuko udacitse intege ugafatira aho umufiririzo amezi abiri atatu sha waba ubigezeho ubamaze kubona nyine icyo urimo kuvunikira cyane waba ubigezeho rwose ariko nyine iyo ubikozeho rimwe ubundi ugatirishaho gake ukongera ugasubira mu murongo nyine birakuvuna ukarambirwa vuba ariko iyo ufatiyeho sha birangira vuba ukavunikira vuba ukarya ibibishye vuba ukongera ukisubira muri modu
ariko ari nibintu abantu amugandi banishyizemo ukumva nk'umuntu avuga ngo ngiye sinjya ari imboga nyine ngo imboga zirambihira ngo zigize gutera ariko abantu benshi nabo nshobere umusaraba n'amazi we abantu benshi by'ukuri birabavuna ariko ni nk'amazi wa mugandi n'amazi abantu benshi ntago bayakunda ariko uzareba iyo utangiye kunywa ku mazi ucanye nk'icupa ahangaha iyo uri murayanywaho mukanya uhora wumva uyashaka iyo umaze kuyamenyera ugenda kabone niba udafite inyota igurude yawe ukuboko kuba kujyayo gusa gufata ukavugaho ukanywa kubera ko wabimenyereye ariko ikintu cyose ni akamenyero babimenyere nta kintu cyiza cyane nko kugera ku biro wifuza nko kubaho nyine ubuzima wumva wowe wifuza kuri wowe ni umunezero uretse no kuba wenda ngo ni ukubikora ngo kugira ngo n'urugo rudasenyuka n'ibiki oya mbere na mbere wubikore ku bwawe hanyuma ubundi n'urugo ruzabigenderamo tu uko byagenda kose bazabyungukiramo rwose fro hari ubundi wowe wananutse waramaze kwimariya nabitangiye narashaka kuko nagiye gushaka sababu ko nashakaga gushaka ko nari ngiye gushaka mu bantu b'abasirimu nshaka ngo abone ko bagiye gushaka umuntu w'umusirimu kuko numvaga kuba umusirimu ari uko uri kugataye ariko icyabitumye mbikora cyane njyewe ndabonye mu bantu ngiye gushakamo abantu b'abasirimu cyane bari ku mataye amweye ko twiza bagenda kabisa niba ubona abazungu kuna kenshi demarishe zabo bagendamo niko baba bagenda kandi abo ngabo ni hejuru kwa bamabo ko iyo ngiyi mbona demarishe ndabaga ashaka kabisa wumva yeki uko ngano ko ntago nazabitwarayo kanangire kunanuka noneho ibiro utwari dusigaye twari dukeya natumaze iyo ngezeyo twari duke pe mfatira aho ngaho nguma aho ngaho umugabo wese ntabwo yari yageze kuba ko uri munini niwe wabyibwirije cyangwa uragira ngo se ngo umugabo ngiye yanambonye ndi munini cyane ntabwo akuzi anzimo gake yo kumwereka utwo du ariko akunda uba warisigarijeho wenda nk'agafoto utangiye kubigabanya ariko ibyinshi ntangira kubigabanya sha ntabwo yambonye iyo wemwerekaga se utwo dufoto tubyibushye ikimbabaza ni uko yayandi yamwenyewe kwa kundi se ni kera aba ari kera ahubwo abantu bazi kubika amafoto bo bagira imana njyewe yari kera cyane urumva kwa kundi utangira kwiyitaho twahuye mbyibushye ariko bitari cyane ariko ngenda mbigabanya niyo ngabanyijeho gatabo ngo ngeraho nk'ibiro bingahe nawe aragufasha arangeraho gakeya ariko ndabyiyongeyeho uko njye ukagabanyaho gatoya mbese duhora turi muri zamura manura umugani fro wenda kiba ari nacyo dusoreza hari abantu banga yuko bababwira wenda abantu babana yamubwira yuko wenda amubwira nk'uko ngubu ati wenda manuraho gake ndabona byazamuraho gake nicyo nakubwiraga hariho umuntu ubwira akumva ko umukomerekeje noneho yabona ko bikurakaza akanga kubikubwira bigatuma afata izindi ngamba zo kuguca inyuma kandi atari icyo kibazo rero iyo uri kumwe n'umuntu ahubwo ukubwira uko abishaka ukabikosora ukabona arabikunze jya ufatiraho urebe nibura uko mbikoze uko abishaka biratanga uwuhe musaruro ntukange utarabona umusaruro uva mu cyo uri kumwe nawe ubona icyo yanze icyo ari cyo ariko iyo wanze utaragikora ukavuga uti uko ushaka ni uko akora uko yumva nawe akora uko yumva ukaguma uko wumva hahandi bizamo fro urakoze ndagushimiye noneho ndagusezeye noneho nanjye ndagiye ariko nshimiye Rose cyane ni ukuri ndagushimiye yuko igihe cyose tubana kandi uko dukomanze dukingurirwa nta kindi twamwitura ariko tuzanakimwitura reka tumushimire rwose Imana iguhe umugisha n'umuryango wawe mugari wo kuri Rose n'undi muryango we bwite turamushimiye cyane Imana iguhe umugisha umutima mwiza ufite muzawubona wa munsi uko mumwumva bayisekera nuko nguko ishuro maze kumubona twongerera amahane fro amahane ariko no muri kamera umuntu wakwira rero navuga ati ngewe rero ibintu byose mbihora gutya maraseka maranishimye nta muntu utagira akadefu rero ntago nabihakana kuko n'undi wari wese arakagira bitewe ariko niko saba gukoreye ngibwira ko udapfa kugira amahane ku kintu cyose aho rero nta mwere daho ngaho turarusangira urwo rugendo ni urwa benshi sibyo ariko atari menshi atari amahane yo kubura oya babandi baba bifashe gutya ibyo byo si oya ibyo ngibyo ntabwo warugera urwo rwego ni urwo kurakara wagira Imana ukavuga bikurakara bikaba birashize bikagushira nuko nemereye
rero urakoze cyane Imana iguhe umugisha abantu bakurikire bakurikira ibiganiro byawe byo kuri Flora 250 wabivuze ndibuze kongera gupina ngaho nanundi na chaîne yawe mu mukurikire kandi ndabizi neza ko mutazahomba abantu mwifuza gusa neza ndabahingiza byo mukurikira Flora zubwe asa neza kandi ntago ari ibintu byo kwigirisha yatubwiye n'utumask munashaka gukora kugira ngo mu byukuri ariko ngira ngo nababwe bazajya babibonera hano iwawe iwanjye kamera yangira batuburira kugeraho mu buzima mushyigikire Flora ni umumama mwiza ni umwana mwiza kandi afite ibintu byinshi cyane byo kuduha bishobora kudufasha muri ubu buzima ndetse no muri uru rugendo twiyemeje rwo kwikunda no kwiyitaho Flora wakoze cyane Imana iguhe umugisha nakora urakoze Imana ibaho umugisha mwese God bless you God bless you Imana ibaho umugisha mwese mwakurikiye cyane ikiganiro bye